Ibaza nawe igihugu cyuzuyemo peteroli kurusha ahandi hose ku isi, ariko abaturage bacyo bakaba ba mbere birirwa mu bimoteri by'abakire bashakisha ibyo kurya mu ngarani. Bikarenga ibyo byose, bakaba batanafite icyizere ko izuba riri burase rikarenga. Ubwoba bwa buri munsi ndetse no kubura icyizere cyo kubaho. Icyo gihugu nta kindi, ni Venezuela, igihugu gitatse ubwiza ariko cyuzuyemo urugomo rukabije. Nitwa Itanga Ishaka Emmanuel, yinje kukugezaho igihugu giteye ubwoba, kirangwamo n'ubwicanyi budasobanutse ndetse n'udutsiko tw'amabandi tudashobora guhagarikwa. Niba aribwo kanda subscribe kuri iyi channel. Ubundi byagenze gute ngo igihugu cyari igihangange muri Amerika y'Amajyepfo cyisange gutya? Mwaye ikaze, reka twinjirane mu gicucucucu kitagaragara, tubereke igihugu kiri mu birangwamo ibyaha kabuhariwe ku isi. Iyo ugenda ku mihanda yaho, uba wumva urusaku rw'amasasu, imiborogo y'abana barira ndetse n'ababyeyi babo, kandi ntawe kubitaho bafite. Imijyi yo muri iki gihugu imyinshi irangwamo n'urupfu ku kigero kitigeze kibaho. Iki gihugu giteye ubwoba ku buryo ushobora guca ku muhanda ababyeyi bashyingura abana babo mbere y'uko bangirika, bishwe n'amasasu. Ku mamiliyoni y'abaturage ba Venezuela, kurokoka urupfu buri munsi bisa n'urusimbi, kuko nicyo kintu kigoye kurusha ibindi. Iyo utishwe n'amasasu, wicwa n'inzara, kandi na ruswa nayo iri ku rwego rwo hejuru. Kubona ubutabera biragoye. Inzozi z'uko hari uwabona ibibera hano akajyanwa mu gihome zarashize. Buri wese abayeho nk'uzapfa ejo. Umujyi wa Caracas wari mwiza cyane, watembaga amata n'ubuki, ubu ni wo wa mbere utakifuza kurota, kuko ubutemba amaraso n'amazi nk'ibyavuye muri Yesu. Umujyi polisi mpuzamahanga yumva igahabuka kubera ibikorwa by'udutsiko tw'amabandi biberamo. Utu dutsiko nitwo tugenzura uyu mujyi ndetse n'insisiro, bakahayobora bakoresheje amategeko ateye ubwoba, ahutaza kandi yica umuturage utayubahirije. Kuba muri uyu mujyi ntibituruka ku cyizere cy'uko wubahiriza amategeko, ahubwo ni ukuryamira amajanja ukamenya icyo uri bwirinde. Niba uri mu nzira utaha, ubwonko bwawe nibwo bwonyine buzakurokora. Ubwo buzagufasha kumenya inzira yo gucamo itari bugushyire mu byago, ndetse kandi iri bukugeze aho ugiye vuba mu kanya nk'ako guhumbya. Bitabaye ibyo, urupfu uzaba warusomye. Kugenda ucecetse kandi womboka ngo udakoma rutenderi ndetse n'amabanda aba ari kuzenguruka kuri iyi mihanda biri mu birokora ubuzima bwawe. Ibyo kandi ukabicamo umunsi ku wundi, kuko nta herezo biba bifite mu gihugu cyuzuyemo peteroli iri hagati y'utugunguru biliyoni 303 kugeza kuri biliyoni 304 munsi y'ubutaka. Wumvise utu tugunguru twa peteroli, wakumva ari igihugu kibayeho neza, ariko siko bimeze. Uri kuzenguruka ku masoko y'iki gihugu, nta kintu ushobora kuhasanga. Kubona ibyo kurya byabaye iby'abifite, bihenze nko kugura imodoka cyangwa se inzu mu Rwanda. Ba ntaho nikora bari kwicwa n'inzara kandi nta butabazi. Ifaranga ryabo ririmo kugenda rita agaciro kurusha ejo. Ukwezi kwa kane kwa 2025, ifaranga ryabo ryari rimaze guta agaciro ku rugero rw'172%. Kugura umugati ni ukwitwaza igifurumba cy'amafaranga. Iyo leta igize gutya igatanga imfashanyo z'umuceri, abaturage birirwa ku zuba ari benshi bategereje gutahana inica n'ikize, izuba rikarinda rirenga. Mu mashuri ugezemo agahinda kakwica. Ababasha kwicara usanga baryamye ku ntebe, atari uko bananiwe, ahubwo ari uko bishwe n'inzara. Nyamara ubutaka bwabo munsi bufite zahabu nyinshi ndetse na peteroli, ariko amapfa ameze nk'ikirango cy'igihugu. Imitwe y'iterabwoba irimo iyitwa Trenda yateye abantu ubwoba, atari mu gihugu gusa, ahubwo no ku ruhando rw'akarere Venezuela iherereyemo. Amategeko bakoresha arumvikana, ariko yumvikanamo igitugu gikabije. Nibyo, urumvira cyangwa se ugapfa. Mu muhanda iyo bagenda, baba bafite imbunda za machine gun, gerenade ndetse n'ibyuma bityaye cyane kandi biteye ubwoba. Ibikoresho baba bafite biba biruta cyane bya leta. Utu dutsiko tw'amabandi ntabwo ducuruza ibiyobyabwenge gusa, ahubwo dukora n'ubujura buhambaye cyane, gushimuta ndetse no gucuruza amagendu ku rwego rwo hejuru kandi mpuzamahanga. Buri gereza ifite ibandi rikuru riyiyoboye. Iryo bandi riba rituye hafi ya gereza. Mu gitondo iyo ribyutse nabi ryarakaye, ritumiza umuntu kuri telefone ryumva ryifuza kwica, bigakorwa kandi ku neza nta kwitambika. Amagororero ya Venezuela cyangwa se aya magereza atandukanye n'andi yose yo ku isi, kuko abasoroviye ntibapfa kwinjira muri gereza imbere. Muri gereza imbere usanga imfungwa zifite gerenade, ibyuma, imbunda ndetse n'ibindi bintu bitatuma wisukira kwinjiramo. Abasirikare bakuru bayoboye binjira muri gereza gusa igihe bagiye kwicururiza ibiyobyabwenge ndetse n'intwaro. Kumena amaraso byafashwe nk'umuco. Muri make, si ikintu kidasanzwe. Amabandi muri gereza abikora nk'ikintu cyo kwishimisha. Umuziki, Ibiyobyabwenge ndetse n'akavuyo gakabije bidashira nibyo biranga amagereza ya Venezuela. Muri bare ndetse no mu tubari tw'igihugu niho hakambika ubwami bw'abami bw'amabandi kabuhariwe arusha imbaraga leta. Ku isi nicyo gihugu ruswa twavuga ko yemewe n'amategeko, kuko yo nibwo buryo bwonyine ushobora gukoresha ngo ubone serivisi. Muri make, bisaba ikiguzi kujya ubona serivisi. Mu rukiko hakora amafaranga, kuko kugira ngo utsinde urubanza ugomba kuba ufite menshi kurusha uwo muhanganye. Ibintu byo kwiriza ngo bagutwaye telefone ntabihaba, kuko ibyo si ibintu waruha ujya kubaza. Nubwo watanga amafaranga 100, impapuro zivuga kuri case z'ubwicanyi ntawe uzikoraho. Aho zibitse birangira huzuye ivumbi, kuko ni case zitaburanishwa, ni nyinshi. Ku baharanira kujya mu nzego za leta, icyaha si ikintu cyo kurwanya, ahubwo ni bizinesi yo kongerera imbaraga. Ufite imbaraga niwe ubaho, umunyantege nke agapfa cyangwa se akabaho nabi. Nta muntu n'umwe ku isi nzima ubayeho nabi kurusha abana bo muri Venezuela. Imirire mibi ndetse no gukora imirimo y'agahato ndetse no kugwingira, hakiyongeraho kubura imiti ndetse no kuba abana bava mu mashuri bakajya gufasha ababyeyi babo gushaka ibyo kurya, nabyo by'imboneka rimwe muri iki gihugu nibyo bihibera. Abantu benshi bapfira mu dutsiko tw'amabandi tuba twabijeje kubaha ibyo kurya ndetse n'imbaraga, icyubahiro ndetse n'amafaranga. Igihugu cyahoze gifite abaganga batojwe kandi bizi neza, ubu cyabaye isibaniro ry'intambara z'urudaca. Ahari ibikoresho ubu nta kintu na kimwe kiharangwa. Abaturage nibo bizanira ibipfuko, inshinge ndetse n'amavuta cyangwa se peteroli yo gushyira muri generator kugira ngo ikore. Abarwayi benshi ba kanseri bapfira ku bitaro babuze ababakira, nta n'umuntu ubabajije ngo murwaye mute. Abaganga bazwi nk'aba nurse nibo bahembwa amafaranga make cyane kuri uyu mubumbe, ku buryo bafata umwanzuro bagahitamo kujya gukora ubuzunguzayi ku muhanda, ibyo kuvura bakabivamo. Ku Munyavenezuela, kurwara bifatwa nk'igihano cy'urupfu, atari ukubera indwara gusa, ahubwo bitewe n'uburyo ibintu byubatsemo. Ku bagore bo muri iki gihugu, babayeho mu kaga ndetse n'akangaratete, kuko bo bafite ibyago byikubye kabiri. Abenshi babayeho bonyine, nta bagabo, kuko basuhutse bakajya gushaka ibyo kurya, abandi mu gihe bajyanwe gukora imirimo y'agahato batwawe n'amabandi, mu gihe abandi bashobora kuba baranishwe. Ibi bikorwa byose rero bibakururira kujya mu mwuga w'uburaya, atari kubw'amahitamo yabo, ahubwo kugira ngo babashe kubaho. Iki gihugu giteye ubwoba mu rwego utakumva. Gucuruza abantu ni bizinesi itunze benshi, by'umwihariko abagore n'abakobwa. Perezida w'iki gihugu yitwa Nicolas Maduro. Murwa mukuru wacyo witwa Caracas. Mu ibarura ryakozwe muri 2023 ryagaragaje ko iki gihugu cyari gituwe n'abaturage 30,518,260. Ubuso bw'iki gihugu bungana na kilometero kare 916,445. Giherereye muri Amerika y'Amajyepfo, nk'uko nabivuze haruguru. Ni n'aha dusoreje. Nitwa Itanga Ishaka Emmanuel. Niba ugeze kuri uyu munota, kandi subscribe, tuzabonane mu biganiro byacu bitaha.